Nabonye umwari wuzuye. Si ko atazara kandi umwanje ugiye kuzamura umunyu. Yewe. Eh. Naje. Uraho se? Uraho neza. Amashu. Mashongore. Amakuru akomeye, si kuba atinze? Oya, ntabwo natinze. Nageze vuba vuba, ndi guteka amata. Muteka amata? Nanze ngo adashira mu ziko. Ko amata yera mu bihanga, nawe muje muyateka? None baje bamwe batetse. Ziriya ngamba ziba ziriwe zicundagura mu bicuba, muje mugana no mukayateka? None se ko tutayatetse? Ariko sinanywa amata, ingamba zakamye ma uze muje muyanywa. Tuje tuyanywa dore se babwira. Abiwanyu mwese mukanywa amata, ingamba zakamye? Twese. Yewe, aho bwanywa amata inka ingamba yakamye byarutwa kense batetse akabido nk'inshuro 5, bagashiramo n'igikukuru byibuze. Ayigama, none se baje bateka igikukuri mu mata? Ugabanya imyanda ipfe. Amakuru? Amakuru ni meza ku banyanza. Oya, sinakwanze. Ayingura aranyanza ubutabwije niragura mu murima nje kubona we ntukiza no kubanza kusaba. Sinkibanjura, ntugasigaje nshize irungu. Mwese kubera kutakiza ni ukuri kw'Imana. Ntabwo baranze. Se banze kubera ko uzabwira ko ari umuhungu muje mupangira haruguru? Nyakaderi yarambujije ngo sinkazaje mvugana nawe, ngo nje kuvugana nawe ndakuvugishije. Uzambare nuko ureba nyakadeni mufata nk'umuhungu, ariko tubyihorere. Yabaga gucana bakugaya. Wangaye. Bari kukureba. Zagaya n'Imana. Yarambwiye sinkaje mvugisha ngo nje mvugane. Ntumwaye, ikibazo mfite ni iki? None siko yambwiye ngo abahungu ngo ni babi. Se abahungu tukora tumwaye he? Yarambwiye. Nuko twambaye bote, nuko nambaye bote, ntafite za nkweto z'imbeho z'abasirimu zo ku muhanda. Yarambwiye ngo nzanshaka umusheri w'i Kigali, none se uwo kuri umwe urumva twakundana? Ab'i Kigali bagira amaso ane. Oya, ntibagira amaso ane, ubwo niyo ntibazanshakira ngo ngure na yego niko niba icyo telefone cy'ikirahure. Yego, turebe. Uretse ndakuramo baje bagira gutya. Uretse yarakinigisha utagira ngo arakindusha, uretse. Ako tunakundanye nta Kirwanda kaziroga. No we noneho muri cya gitelefone cye yavanye i Kigali aje agira akaguca none atari kwemera. Nzako. Na inzoga byose ni kimwe. Za. Inzoga byose bacora kimwe. Oya, si kimwe, ushobora kimwe iki? Ese ubwo mbwiza ukuri, yarakubwiye pe pe pe, nuko aburiho ntabwo uzongera kundeba, uzaba untera yabuze. Ngo pe se yahuze ibyo ni ibiki ko nikirije? Yabuze, njya numva ngo abantu ku muhanda bivuga ngo niba iyo ugeze mu ngo usanga zaratetse, bivuga ngo bagutaye yabuze. Nyakaderi atabivuga utangiza n'ibintu bya ngo bya yahuzu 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 ni ibiki? Ako abantu bo mu Gatagara mwabaye mute? Twabaye dute? Wasize tumeze gute? Bimbwira nabi rero. Ntabwo ahubwo wangika. Kumvutse bigenze bite? Sinakugaye. Wanga imbura akapfa udakize, nta soni. Ya ntabwo tagusanga hano. Yarwaye, urwara iki? Yego, none kurwana niba abandi yego. Sinja mu bana. Bakurimba none kurwana niba abandi. Sinja mu bana. Taha rero uje urwanira iwanyu. Sindagwanye. Nyine rero agenda atagusanga hano akagutuka. Azaze anduke twumve ukuntu. Kandi rero yarambujije ko nanjye ntangiye kugukunda, ariko yarambujije. Ese ni impamo y'Imana nuko aca ziriya nk'amabere yakubwiye mu mutwe pe pe. Wese bwambwiye ngo ni nzaje nkugaya ngo zungurira smartphone. Smartphone? Idari. Iyi ngiyi? Oya. Iyi? Ese. Ndayiguhaye ndakaziroga. Nahise nsuzugura mukuru wanje. Aho musuzuguro juyisha bwihishwa. Oya, ntawe iwacu uje ubwira sigaye kunanira umuryango, si njye uwa mbere oya So, se. Icyo wowe i Kigali ese muzohurira? Na mama azoja ayibona, ariko kandi mu rugo barambwiye ngo nzo Ahubwo mbona agatekerezo uzagera gute ese byibuze ubu ntabwo ujya ubyemera ukabwira inka n'abana waba ntujya nkazaza tugafata irembo nkaza n'inka. Ushaka kunsaba ngana cyane. Oya, gufata irembo zo ushatse. Yego, mbabarira tuzatuma mbwira. Oya, gufata irembo, umva mu ngo biba bimeze. Umaze gufata irembo nkabona undi musore ukuruta, ubwo noba ngiteretanya nawe. Ubwo musore undi imbuto nuwahe? Hagarara undebe. Ni mu Kigali. Ndi muremure, nta wundi uta andusha n'uwo byibasa, abandusha inka. Yo kurusha inka se. Ndimo munganya ubwenge. Ewe ndakazica amabere. Umubyeyi muri Kigali ni bande baje bagana mu bintu bizamuka mu ntuza, mu nzu bizamuka, niba abantu umuyobozi, umuntu utazi n'amasa. Ariko rata ibindi baje banywa amata, none uragira ngo nzoshakire i Kigali sinkaje nywa amata? Uje ugiye kwiyemeza uje i Kigali, uje ukamigwa na bariya abanyagwa Kaje anywa birirwa muri amazi. Dereshi. Guhera kwa mbere nkageza ku wa nyuma ndi kunywa amazi. Yabazana akabari. No ku isabato sinsomere, yego. Ese ko witanga ese ry'Imana tuva kuri iyo gahunda? Ariko se ubwo.